Chinchotiki. Ibirari by'ubutegetsi. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Tugatangira ku boycotta producer wa France muri East Africa. Ku banyafrika bamenye neza kwiga amateka bakagira ibyo basobanukirwa bahereye iwabo mu bihugu byabo nayaranze umugabane wa Afrika muri rusange kuko babyitayeho neza ubwo bazi neza n'iby'umwami w'ababirigi Leopold wa kabiri abenshi bazi neza ko uyu mwami atabaye umuntu mwiza ku banyafrika byumwe hariko noneho ku banyekongo bagize ibyago byo kubarizwa ku butaka yigabaniye muri politiki z'ubukoloni n'amatsi ibihugu maze igihugu cyabo kikabanza kuba n'ubundi cy'uyu mwami ku giti cye kugeza cyambuwe kuko ibikorwa bye by'ubucuruzi byarimbuye abanyekongo mu kazi k'ingufu n'agahato ariko nabwo n'ubundi nk'uko twigeze kubigarukaho akarekura Kongo abanje gusaba $66 million z'amadolari akabona kuyirikurira nyine noneho inteko ishinga amategeko y'ubwami bwe igahinduka koloni y'ububirigi aho kuba umutungo bwite w'umwami wabwo ntabwo amateka ashakishiriza hirya no hino ibikorwa bya Leopold wa kabiri bimushyira mu myanya y'imbere cyane mu bigirije nkana bitavugwa kubirabura mu myaka yashize agatema ku bucuruzi n'inyungu zava hariho hose kara musazi kugeza yishoye mu bikorwa bya kinyamaswa yakoreye ahubwo abona we yafataga nk'inyamaswa mu myumvire ye n'imyumvire yari hafi rusange mu banyaburayi bo mu myaka y'ibihe by'ubukoloni n'ubucakara abatari bake mu nzobere zagarutse cyane ku mateka ya Afrika n'ay'ubukoloni ndetse n'icuruzwa ry'abacakara ntabwo babuze kumugereranya na Adolf Hitler ubudage bw'abanazi abandi bakajya kure bagaragaza ko kuba yarahishiriwe igihe kinini amateka y'ibikorwa bye muri Kongo n'ubucuruzi yishoyemo bubi na bwiza aya ahubwo aramwe mu yagizwe ubwiru bukomeye n'ikinyoma mu mateka yose y'abanyaburayi kuko atari na kenshi ibikorwa bye byagarutsweho n'inzobere abanyamakuru cyangwa abanditsi b'abanyaburayi nyamara nabyo byasubiwemo benshi bagerageza kugaragaza ko yari umwami w'igihangange kuko mubabayeho mu bubirigi ndetse no mu burayi muri rusange aba ntibabura guhura n'ikibazo kidatandukanye n'ubundi n'icy'abagerageza kuvuga ko Hitler nawe hari ibyiza yaba yarakoze iyo bigezweho kuba atari bake bihindurwa nk'uko hari uwakwaduka avuga ko ari umuvugizi cyangwa uburanira ubwiza n'ibikorwa bya shitani ubwayo uko ubona we yafatwa n'abandi batari bake byanze bikunze umwami w'ababirigi Leopold wa kabiri agibwaho impaka nyinshi mu kugereranywa na Hitler ku bandi bakagaragaza ko w'icyabatandukanye cyonyine ari uko ategeza agambirira kurimbura inyoko bwite cyangwa yihariye y'abanyekongo cyangwa se n'abirabura muri rusange ariko abandi nabo bakabihakana hagendewe ku ngano y'umubare w'abanyekongo bazize inyungu ze mu bucuruzi yakoreye mu gihugu cyabo yahinduye iki maze n'isi yose yo mu bihe bye irebewe muri bene wabo b'abanyaburayi barabimwemerera koko bigira uguko turetse ibyo kutavugwaho rumwe kwa Leopold wa kabiri kuko ibimuvugwaho n'ubundi nabyo ari byinshi ariko hari byinshi n'ubundi bitarasobanuka ku mateka ye muri Afrika by'umwe hariko imibanire ye n'abanyekongo mu gihe Kongo yari igihugu cye bwite ibyo n'ubundi birimo nibaruwa yo mu 1883 bivuga ko ari ubwe we yiyandikiye ayandikira abamisiyoneri bera bari mu yogeza butumwa bamamaza ingoma y'Imana mu banyekongo b'abapagani bagombaga kugirwa abakristo binyuze mu nzira zose zashobokaga abakakira ivanjiri bubi na bwiza bahinduka abakristo beza n'ubundi mbere y'inama ya Berlin yatangiye mu mpera z'1884 igasozwa mu 1885 Kongo yari isanzwe ari igice gitegekwa n'ababirigi iki inama yakoze kugira kandi ngo cyumvikane neza gishimangirwe kinakirwe neza nuko nyine inama yafashe umwanzuro w'uko Kongo igomba kuba umutungo bwite w'uzaba ari umwami w'ababirigi uwo ari we wese icyo gihe rero yari Leopold wa kabiri wanabiharaniye cyane kugira ngo byemerwe byandikwe koko ku buryo nta n'uzabivuguruza icyo yashyiraga imbere cyane kugira ngo Kongo ye gukomeza kuba yababirigi muri rusange ahubwo ibiye ku giti cye nuko yagaragazaga ko abaturage b'abanyekongo ngo ari abanyabyago byinshi kandi ngo abazi neza yize kubamenya akabikundira noneho ngo agasanga biramutse binyuze mu bikorwa bye by'ubutabazi n'amashyirahamwe ashingiye ku mpuhwe menshi yari afite ngo ariwe ku giti cye n'abafatanyabikorwa be barashoboraga kwita ku banyekongo neza no kubateza imbere kurusha uko byahindurwa rusange hatari uwabibaza ugukwe akaba ari nawe ubishinzwe atari igihugu cyose ngo abanyekongo bayoborwe n'ububirigi yabigembo cyane arabyemererwa muri ibyo bihe by'ubukoloni buteye uko n'imigambi yo kwigarurira ibice byose by'umugabane ni nako abamisiyoneri b'abanyaburayi nabo bazanaga n'abacuruzi bene wabo ku bwinshi muri Afrika umwongereza David Livingstone abafite byinshi basomye cyangwa se banigishijwe ku mateka ya Afrika bamuzi cyane nk'umwe mu bagenzi batarambirwa bitirwa cyane kuba hari ibice by'isi bavumbuye ubundi nacyo kikaba igitekerezo gifutamye cyashimangiwe mu myumvire y'ubukoloni no kugoreka amateka ibintu byose bihuzwa n'abanyaburayi ibindi byose bigereranywa nabo ntabwo ari byo kuko aho bita ko ari bo bahavumbuye bagiye bahasanga abandi baturage kavukire baho baharambye imyaka ibihumbi n'ibihumbi
aho kuvuga ko ari bo banyaburayi ba mbere bahakandagiye twigishijwe ko ari bubwo ngo bahavumbuye tubyakira uko n'ubu mu bitabo byinshi by'amateka niko byigishwa kandi sibyo na gato abanyaburayi bagira umuco wo kwihuza n'ibintu byose ubirebera mu bintu bibito byoroshye nk'iki ngiye kubabwira umugabane wa Aziya ni igice n'ubundi cy'ubutaka gifatanye n'uburayi uko umuntu ava mu burayi yerekeza mu burasirazuba ubagagana muri Aziya nyine bahaciye imirongo igice ko kanyu hitugira muvuye mu burayi bakagita Proche-Orient ubwo no kuvuga ngo uburasirazuba butwegereye aho ahava noneho ukomeza bakahita Extreme-Orient uburasirazuba noneho bwakure ubutwegereye twebwe abanyaburayi kure uturutse hano mu burayi ndakubihira iki kandi ubwo bikemerwa ko aho hantu hitwa muri Proche-Orient cyangwa se ko hitwa muri Extreme-Orient no kubera iki kuko ubwizingiro rya byose isizwi ari uburayi ubwo none hahandi haba kure cyangwa hakaba hafi hagereranijwe n'intere hari kuva mu burayi kubera iki bitaba kuva hangaha ubwo no kwizingiro cyangwa ahantu hanyaho atari hangaha ahubwo ari mu burayi ni igitangaza ibintu byose bigomba kugereranywa n'uburayi ndetse n'abanyaburayi reka twe gutana uyu mwongereza rero David Livingstone azwi cyane mu rugamba yarwanya kishora no mu mashyamba y'inzitane hagati muri Afrika ngo ashakishe isoko y'uruzi rwa Nile ariko ndawaza gutana bitangaje birangira ashakishiriza amasoko ya Nile mu ruzi Kongo bimuyobera guhera ubwo uyu yarubashywe cyane kandi ahinduka umwe mu ntwari zikomeye z'abongereza bo mu kinyejana cya 19 ahabwa ibyubahiro byose umuturage umwe yashoboraga kwikwizaho ahanini byose biturutse ku bitekerezo byo guhangana n'amahanga ashimangira impamvu bagomba kumva ko ubwongereza nyine bukwiye kugira ibice binini cyane bukoloniza mu isi ndetse anakoresha cyane turufu y'ubumisiyoneri kuko nawe yari umumisiyoneri muri ubu butumwa agera kuri byinshi byahaye inyungu zidasanzwe ubwongereza mu bukoloni n'ababyubahirwa bidasanzwe tumugarutseho nk'umwe mu babashije kwifashisha amaturufu y'iyogeza butumwa rya gikristo mu gushyira mu bikorwa ubukoloni bitavunanye nk'uko umwami Leopold wa kabiri nawe ashinjwa kuba ari hame yamwigiyeho cyangwa se yamukopeyeho cyane David Livingstone mu nyandiko ze nyinshi n'amagambo yagiye agarukaho yaravuze ati twazanywe muri Afrika n'umugambi w'ubutumwa bwo gusirimura birabura tukabasangiza iterambere n'imibereho myiza ariko ikiruta byose nuko twebwe tunashishikajwe no gukwirakwiza urumuri rw'agakiza duhindura aba bapagandi bose abakristo ndetse tunakora ubucuruzi bufitiye ibihugu byacu akamaro ntacyo yaciye ku ruhande ni hame shingiro ubukristo ku nyungu z'ubucuruzi bwungukira abanyaburayi ubukristo kandi bukazanira abanyafrika birabura uwo mukiri w'ukwemera ni hame rero Leopold wa kabiri w'ababirigi na washimangira muri iyo baruwa yo mu 1883 mu myaka 10 nyuma y'urupfu rwa David Livingstone igizwe n'amagambo 220 ikaba ibaruwa ngo yahaga abamisiyoneri amabwiriza yo guhinduramo ubukristo bigisha intwari ihambaye yo guteza imbere abazungu n'abanyaburayi bene wabo muri rusange hashingiwe ku bikorwa byafashwe nk'ubwicanyi ubugome n'ibikorwa by'ihohoterwa ridasanzwe ku banyekongo barimo n'abasaga miliyoni 10 babiguyemo bazize inyungu z'ubucuruzi bushingiye ku bukoloni byahujwe cyane na Leopold wa kabiri ibigo byinshi by'ubushakashatsi ku mateka n'ibikorwa byagiye bikorwa hirya no hino mu bihe by'ubukoloni kimwe n'abanditsi ku giti cyabo nta numwe habe n'umwe wigeze yemeza neza koko ko hari igihamya yuko Leopold wa kabiri yanditse yibaruwa hagiye habaho gusa kwirinda kubihakana hashingiwe kuri aya mabi yose yishoyemo mu bihe Kongo yamaze ari igihugu cye bwite umutungo ku giti cye y'imyaka 23 kuva mu 1885 kugera mu 1908 nyamara ntabwo byabujije ibitangazamakuru by'isi yose kugaruka kuri iyi baruwa byemezwa ko ari we wayanditse koko yewe bigarukaho kenshi no mu biganiro byinshi mbwirwa ruhame ihinduka ibaruwa yagizwe nk'imfashanyigisho ikomeye na gihamya ku migambi mibisha yashinze ubukoloni n'uburyo bwateguwe ndetse n'abaturufu arimo nk'ubu bukristu n'ivanjili byabafashije cyane mu gutuma abanyafurika boroshya bakagenza amake kukuretse no kugenzurira hafi ibitekerezo byose bari kugira ngo bigumure ahubwo abanyaburayi bagenzuye n'imitima yabo yaganishijwe mu kwemera batari basanzwe bafite icyo baziho maze abazungu b'abacuruzi n'abamisiyoneri b'abapastori n'abapadiri babahindukira batagatifu n'abarimu babigisha mu buryo bumwe bw'imyemerere iboneye idafite ahihurira n'ubupagani bwabo n'imigenzo ya gishenzi cyangwa gakondo nk'uko bayitaga igitangaje nuko nuba abanyafrika ahatari hake uko nubundi ariko batagira isoni zo kwivugira kw'ibyabo ndetse n'ibishingiye ku myemerere yabo gakondo nubundi byinshi ari ibipagani bikwiye gucika fata urugero rw'amazina y'ikinyarwanda amazina abantu baba bariswe n'ababyeyi mperuka bavuga ko ari amazina y'amapagani none hayo babatijwe akaba amakristo nta gihamya mfite yuko abanyarwanda benshi baba ari uko nguko bakibyumva cyangwa se byaragabanutse ariko ari uko biri byaba ntabyarishyano nta n'uwabarenganya ntabwo ari bo bonyine niko hose byagenze mu banyafurika mu bukoloni na nyuma yabwo ibwo ibyanyu ni ibipagani yo mubyumva mutyo nta uzaza kubibahindurira niba ari uko mubyumva reka noneho twumve ibyanditse muri iyi baruwa yitirirwa umwami w'ababirigi Leopold wa kabiri ibaruwa yandikiye abo bamisiyoneri b'abanyaburayi bagombaga kwerekeza muri Afurika by'umwihariko muri Kongo ye Barevera namwe bapadiri nshuti dusangiye igihugu
ubutumwa n'umukoro mufite birimo nibyo kwitonderwa kandi bisaba amayera hambaye. Birumvikana nta shiti ko mugiye kogeza ivanjiri. Ariko iryogeza butumwa rigomba kugira icyo rimara ku nyungu z'ububirigi. Intego yanyu mu butumwa mwoherejwemo muri Kongo ntabwo ari yo kwigisha bo birabura kumenya Imana iyo basanzwe bayizi. Birirwa bavuga kandi bagasenga iyo bita Mungu. Nzambe imwe idahinduka. Abandi basenga Nzakomba n'abandi basenga izindi Imana ntibuka, ariko Imana barayizi. Basanzwe bazi neza ko kwica no gusambana n'abagore babandi ari icyaha, ndetse no kubeshya no gusebanya, ibi byose barabizi ko ari bibi. Ibyo ntimwabihakana cyane ngo mubihindure, musabwa gusa kugira ubutwari bwo kwemera ko babizi kandi babishoboye. Ubwo rero birumvikana ko mutagiye gutumwanya mubigisha ibyo basanzwe bazi nabo. Kuko muzajya mubana nabo Banyafurika mukirirwana mu masengesho, akazi kanyu rero kibanze n'ugukora ibishoboka ngo mube nk'abahuza hagati yabo birabura n'abategetsi twabahaye ndetse n'abacuruzi bacu, ku buryo mugomba gusobanura ivanjiri mu buryo bubarinda n'inyungu zacu muri ibyo bice byitaruye by'isi. Ubwo rero uko muzajya mubikora ni ukubabwiriza inkuru nziza z'ivanjiri ziganisha mu gutuma batita na gato ku by'ubutunzi n'ubukungu byuzuye mu butaka bwabo naho babarizwa hose. Ibyo ntibagira icyo babimenyaho na gito. Ibyo nimubyibagirwa, nta kindi kizabaho. Bazabimenya babyiteho maze babahindura abanyabinyoma n'abicanyi ruharwa. Icyo gihe muzajya mwipiganwa nabo, banagira inzozi zo kubirukana no kugusha ubuhangange bwanyu. Ubumenyi mufite ku nkuru nziza n'ivanjiri muri ibyo bitabo niho muzavana inkuru zikwiye zo gukangurira bazaba abayoboke banyu bose kwikundira ahubwo ubukene. Inkuru nka za zindi muzi zigira ziti hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo, muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 3. Na handi n'ubundi muri Matayo igice cya 19 umurongo wa 24 hagira ngo, ndetse ndababwira yuko icyoroshye ari uko ingamiya yaca mu zuru ry'urushinge kuruta uko umutunzi yakwinjira mu bwami bwo mu ijuru. Mugomba kubigenza uko mukabishimangira mubiganishaho ku buryo mubatandukanya burundu n'ubwo butunzi, maze mukanabasuzuguza ibintu byose bishingiyeho icyatuma banatekereza kutwigumuraho. Muri byo kandi mumenye ko harimo n'ibindi nkomozaho birimo ubupagani bw'ubupfumu n'imyizerere idasanzwe bahoramo, kimwe n'impigi n'imitsindo y'intambara bitamiriza imibiri yabo ku buryo ibyo bitindigasa n'ibyose nta na kimwe bajya bafasha hasi. Ibyo mukore ku buryo bwose batandukana nabyo bigacika bikazimira burundu. Mugomba kubigenza uko mukabishimangira mubiganishaho ku buryo mubatandukanya burundu n'ubwo butunzi, maze mukanabasuzuguza ibintu byose bishingiyeho icyatuma banatekereza kutwigumuraho. Muri ibyo kandi mumenye ko harimo n'ibindi nkomozaho birimo ubupagani bw'ubupfumu n'imyizerere idasanzwe bahoramo, kimwe n'impigi n'imitsindo y'intambara bitamiriza imibiri yabo ku buryo ibyo bitindigasa n'ibyose nta na kimwe bajya bafasha hasi. Ibyo mukore ku buryo byose batandukana nabyo bigacika bikazimira burundu. Ikindi kandi mu bikorwa byose byiyogeza butumwa ahambere muhera no kwigarurira abakiri bato n'abana, kuko bubwo basakura badashobora kutwigumuraho kuko inyigisho n'amabwiriza muzabaha azabahambaye kandi anyuranye n'aya ababyeyi babo babaganishamo. Abo bana batozwe kubaha ibyo mwebwe abamisiyoneri mubabwira kurusha ibindi byose, mubereke ko ari mwe bagabuzi n'abarinzi kuri roho zabo. Mukibanda cyane ku ndangagaciro bagomba kugira zo kubumva no kububaha muri byose, badafashe n'akanya na gato ko kubitekerezaho na rimwe. Nkuko twanabigarutseho rero, nta gihamye yari yose ifatika yuko yibaruwa kuko yanditswe n'umwami w'Ababiligi Leopold wa kabiri yandikira aba bamisiyoneri bari berekeje muri Kongo ye. Ariko niba ari wigaragazwa kenshi mu mateka nk'ishingiro mu kugaragaza noneho mu nyandiko mu buryo bufatika imigambi abanyaburayi bashingiyeho ibikorwa byabo byose mu bukoloni ndetse n'uburyo ubukristu no kwigisha ijambo ry'Imana nk'uko abanyaburayi bari ryigishije abanyafurika, ibyo nabyo byabaye imwe mu ntwaro zihambaye z'ubukoloni bwakozwe. Ubukristu n'ivanjiri yabwo
ubu bwagizwe umusingi uhambaye cyane mu gusenya indangagaciro zose n'imico y'abanyafrika hagambiriwe ko batumbira abazungu mu byo batekereza kugeraho byose bakazahora babomye nyuma mu rugendo rubakurikira mu byo bakora byose ni nuko byagenze abanyafrika bigishijwe kwisanisha n'abazungu barisuzugura basuzugura n'abagenzi babo akazi kabo gahinduka gukomera amashyi biva handi no gucisha bugufi byabo byose intego kuri bihinduka guhora biruka bagerageza kugera ku by'abanyaburayi bagezeho nabo maze amasiganwa yo kubakurikira kugira ngo bazabashyikire nabyo bibasundikira mu rugendo ruzatuma bahora biruka ubuziraherezo no kubashyikira ngo bitware nkabo ibintu byose babikore nkabo nabyo nubundi bigahora ari amasiganwa bazahoramo kuko nubundi abo banyaburayi nabo batazabura guhimba ibindi bishya byo gukurikizwa nubundi abo nabo bagahora mu gutangira urugendo rutagira iherezo naho ubutaha ibirari by'ubutegetsi kuko ejo hari none ejo none hazabe ejo